Turirira mu byacu, ducoca amagambo, turicuza, duca ukubiri n'ibicumuro. Abacumuye ntibacibwa, ubutabera barahataha, bacibwa ikiru cy'Abanyarwanda. Igicaniro cy'umuco gisumba ubudasinzira. Ubu duhana inka n'abageni mu mijyi no mu byaro. Ndumva amahoro ampumurira, ndayumva asuma viya Rusumo. Ndabona asendereye Gisenyi, mu bisiza bya Rusizi yarabasanze, basanga ahunze nk'amahundo y'amasaka. Amahoro yacu si amahahano baharara, ni umwimerere washinze imizi mu mutekano n'ubumwe bwacu n'ubwiyunge bwa bene Kanyarwanda. None twese tubaye isanga n'ingoyi, ntitukikanga ikibi, turatekanye. Kuko dufite ingabo zirangajwe imbere n'intore zirusha intambwe, umugabo w'inkundakuri udahungana umuheto, umugabuzi w'amahoro, inkoramutima yanjye. Dukore twivuye inyuma, kuko uhinga mukwe ntasiba. Turwanye ihakana n'ipfobya rya jenoside yakorewe Abatutsi. Ababidutsindagira dutsibuke batureba, nibishake bibababaze, kuko igitsure cy'utagwatse ugira ngo niyo ndoro. Amahoro ahumurire n'aho duhana imbibi, aho yahungabanye baduhungireho, maze ineza yacu imenywe na bose, igere no mu migabane yose y'isi. Nitube maso amasaha yose, kuko aho tuvuye nitwe tuhazi, n'imbaraga bidutwaye nitwe tuzizi. Nidukataze tugana heza mu iterambere rirambye. Ndabona Umunyarwanda usobanutse, ku musururu ntagisoma, asigaye yinywera yagira inka, none aratemba itota amatama yombi. Yisunze ikoranabuhanga, yubaka imihanda, amavuriro n'amashuri, amashanyarazi barayacana, atuye neza, ataheza, n'imodoka nziza ntayikangwa. Anyuzwe no kuba Umunyarwanda bidatoye n'ubugufi cyangwa uburebure, intara cyangwa akarere yavutsemo. Aryohewe n'igihugu cye kandi aryoheye muri cye. Ibyiza biraharanirwa ntibyizana. Twimakaza amahoro n'umuco nk'inzira yo gushyigikira iterambere, maze mwirebere ngo turatura mu Rwanda rwacu dutengamaye. Umusanzu wanjye ni uwo, umusaruro nawo nzawutanga, kuko niga nigira ku mihigo, nkanga ubugwari n'ubugari, nzabaho umumaro byanze bikunze.